Dukomeje kuba ikaze mwebwe mwese mubana natwe ku Kwizera Yesu TV ndi Clement Bagemahe hagataho turabakunda tubabwire ko twishimira cyane ukuntu mubana natwe mu biganiro byacu bitandukanye tunabashimira ko mukora subscribe mukasharinga ibiganiro mukabiha abandi ndetse na like mugaduha na commentaire hari abantu rwose buri wese akunda kuvuga neza hari kujya mvuga kwa Guardo Bagemahe ngo turagukunda ngo mu mabara yose ari umuntu wanyarishye ngo mu mabara yose numva nkajya nira mu mabara yose ukuntu munkunda nanjye nkumva mbakunze mu mabara yose gataho rero turabakire cyane kandi turabishimiye tugiye kuganira ku kintu gikomeye cyane kijyanye n'uko bimeze muri iki gihe ijisho ry'Imana kuba iki gihe turi kumwe na Bishop Gasana Deo mwaramutse neza mwiriwe muraho mwaramutse neza kandi muraho yego ibwira bakubonye ari ubwa mbere ku Kwizera Yesu TV Mazina yanjye nitwa Bishop Gasana Deo ndi umukristo by'umwihariko ndi mbata y'umwami Yesu ndi mu rugendo rwo kujya mu ijuru turabakunda cyane turakwakiriye ijisho ry'Imana kuba iki gihe wowe imboni yawe ijisho ry'Imana kuba iki gihe urarivuga wiki cyangwa uribona ute cyane cyane ku nkuzi nk'umuhanuzi urakoze cyane ijisho ry'Imana kuba iki gihe uhereye mu itangiriro yureba ugenda ureba uburyo ki Imana yagiye irema ishyiraho umuntu n'abantu ishyiraho isi n'ijuru ibyaremwe byose byaremwe nayo natwe abantu turimo ubwo rero ijisho ry'Imana kuba iki gihe tugeze mu bihe bigoye hari igihe Imana yigeze gusanga umugaragu wayo witwa Noa iramubwira uti Noa we nditegereje mbona isi yuzuye urugomo mu maso yanjye no kononekara gukabije none igifite ubugingo cyose ngiye kukirembora Noa abahawe message ikomeye cyane y'icyo gihe uyu munsi rero muri iki gihe turimo turi mu gihe kitoroshye turi mu bihe bigoye kandi biruhije indwara z'ibyorezo n'ibindi bigenda bigaragaza ko turi mu minsi y'imperuka umuntu wese uduteza amatwi utwumva ijisho ry'Imana muri iyi minsi muri iki gihe ririmo rirareba ikiremwa muntu nabi cyane kubera iki abantu muri iki gihe ntabwo bagikundana abantu muri iki gihe urukundo rwa benshi rwarakonje abantu muri iki gihe bihugiweho abantu bataye umwanya wo gusenga abantu bibagiwe Imana abantu bararangaye Imana irareba abantu muri iki gihe ikabona ari abantu bayigiye kure muntu unyumva kandi unteza amatwi ndakwinyingira Imana muri Kristo Yesu ijisho ry'Imana ntabwo rijya ribura kureba ibyaremwe iyo rikureba Imana iri mu ijuru yitegereza ibiri mu isi byose ikareba ikiremwa muntu n'ibindi biremwa Imana irareba aho uri hose mu mirimo ukora mu buzima bwawe bwa buri munsi ijisho ry'Imana rirakureba kandi ijisho ry'Imana rirakubona ikibazo wibaza nundi muntu wese udukurikiye akwiriye kwibaza ni ikibazo kivuga ngo ijisho ry'Imana muri iki gihe rirandeba rite ese ndi mu murimo wo kubaha Imana ese ndi kubahisha Imana ese ndi gukora umurimo Imana yanzaniye hano kuri isi nta muntu n'umwe wageze hano kuri isi waje mu buryo butunguranye umuntu wese yahageze muri gahunda y'Imana umuntu wese yaremwe n'Imana ariko ijisho ry'Imana rirarakaye bantu munyumva ijisho ry'Imana rirarakaye umuntu wese nahindukire
ave mu byo yibwira ahindukirira imana atandukane n'ibidafite umumaro ahindukirira imana imana irabasaba kandi irashaka ko umuntu wese ayihindukirira akava mu bidatunganye nubwo buryo ijisho ry'imana ririmo rirareba abantu muri iki gihe kandi ribasaba kugira ngo bahindukire bayihindukirire kugira ngo uburakari bw'Imana budakongerezwa ku bantu bayo. Ijisho ry'Imana Bishop ati iri kuvana cyo ijisho ry'Imana ryahozeho n'uburiho. Ariko kuki ijisho ry'Imana ni rya nta narimwe rigira rireba neza nta narimwe ryareba neza koko igihe cyose rireba nabi kubakera kubiki gihe nta narimwe ijisho ry'Imana ryareba neza. Ijisho ry'Imana ahubwo rireba neza buri gihe cyose ahubwo rireba neza nta n'igihe ryigeze rireba nabi kandi uko rireba nibona abantu amakosa ibyaha n'iki guhinduka kutumvira kwinangira rireba ibyo rwose ugasanga nta ni ibyo ryo jisho rihoramo aha urwo rero ni rwo rwa rukundo rwayo niko kwa kureba neza kwayo. Ni nayo mpamvu rero bityo kugira ngo ifate wa muntu utangiye gutandukira wa muntu uyigiye kure ikamuhindukiza ikamureba ndetse nicyo cyatumye itanga umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo kugira ngo umwizera wese atarimbuka n'ukubera iryo jisho yararebaga ikabona ikiremwa muntu gikomeje kuyijya kure n'uyu munsi rero kubiye bigenda bikurakuranwa hari igisanga umuntu ikamubwira kuti rwose uri mu rugendo turi kumwe turi kugendana kandi koko wareba ugasanga uwo muntu ari mu rugendo hari gihe rero abantu muri rusange ikabona abantu ibyabirushijeho kugwira kuko mu mugambi w'Imana uburyo Imana yaremye umuntu kugira ngo umuntu yemere ko Imana ari umuremye aho re yemera ko umuremye data wa twese umwami w'ijuru n'isi ari we wamuremye y'umuntu atakibuka ko Imana ari umuremye munyamakuru Crema ubwashize mu kanya gato ubwo nazamukaga hano hari ikintu nabonye nitegereje nagiye nitegereza amazu menshi aho naciye ku muhanda by'umwe hariko hano muri Kigali nasanze hari amazu yubatse neza ameze neza amazu aryoshye ariko nibajije ikibazo n'undi muntu wese yakwibaza ese aya mazu yari yubatse ese aya mazu yizanye ahangaha nasanze aya mazu yarubatswe n'abantu kandi koko abantu biragaragara ko bashyizemo imbaraga kugira ngo aya mazu yubakwe kuko bashyizemo ubutunzi n'ibindi bintu byagirira umuntu umumaro babishyizemo ariko nashatse kumvikanisha iki cyangwa nge nabonye iki muri urwo rugendo rwo kuza nasanze iyi si yingi yituriho dutuyeho ntabwo twayijeho gutyo gusa ahubwo iyi si ifite umuremyi ari we Imana ari we data wa twese ari yo mana rurema umuremyi niwe waremye iyi si arayibumba ayishiraho arangije ayishiraho ibyaremwe nta muntu wayijeho gutyo niyo mpamvu umuremyi ahoza amaso kubyaremwe kandi ntashobora gutandukana nabyo ni nayo mpamvu abantu muri iki gihe ijisho ry'umuremyi ijisho ry'Imana ribareba rikabitegereza rikabasaba guhindukira no kuva mu bidatunganye kugira ngo iryo jisho rigarukire abantu bayo ribagarukire rite y'abantu barushijeho kugomera Imana bagira ibyago bahura na kaga Sodomo na Gomora Imana yirimbuje umuriro. Mwarabibonye mu gitabo cy'itangiriro Imana irimbuza isi umwuzure. Nibindi bihe abantu bagiye barushaho kugomera Imana, Imana yagira urushaho gufata imyanzuro ikakaye. Imana isanga umugaragu wayo witwa Noa imumenyesha ibizaba ku isi cyane cyane mu gihe abantu bashijeho kugomera Imana. Noa arabivuga mwumvise ubutumwa n'uyu munsi buracyavugwa bantu b'Imana ijisho ry'Imana rirakariye ikiremwa muntu muhindukire muve mu bidatunganye mureke gukora ibyangwa n'amaso y'Imana
ariko nje hari ikintu nabandi bose bashobora kwibaza ijuru ry'Imana rirakariye ikiremwa muntu bati bahindukirire Imana ariko ni gute se Imana ya horirakaye cyangwa ijuru ryayo horirakaye kandi abantu bahurira mu matoro n'amadini basenga basenga Imana bamwe bago barabatizwa abandi bakabatiza bagafata igaburo ryera bagahora mu nzu y'Imana ugasanga benshi baciye igikuba abajya ku isabato bagiye ku isabato abajya gusenga ku cyumweru bagiye ku cyumweru amadini y'amatoro ya Kristo atandukanye ibyo byubahiriza gutira ijisho rigikomeje kuvuga gutya kandi bigaragara ko nta basiba amateraniro murakoze cyane abantu benshi bankurikiye hari ibintu bazagenda babona abantu bashobora kuba bari mu materaniro hari uwazanye uburozi ariko kuki umuntu yaruga yaje gusenga abantu bashobora kuba bavuye gusenga baka akajya mu bapfumu akaraguza gaterekera akabandwa n'indi mirimo yare yose ihakana Imana bivuze ngo kujya mu rusengero kw'abantu abantu nibakomeze bajeyo ariko ntabwo ari byo bisobanura ko bakijijwe ahubwo gukizwa n'ukuva mu byaha twabonye abantu ukagira gutyo ukabona umuntu rwose murimo murasengana ariko muri we yibitsemo ikintu cyitwa ubugome inzangano urwango rukagwira nibindi byinshi ubusambanyi ubusinzi urugomo nibindi byinshi muzumva hirya no hino mu matorero harimo bombori bombori barwana bashobora gufa ibyubahiro bapfa amafaranga bapfa nibindi bintu byinshi ni nacyo abantu benshi bibaza atese abantu nimba bari gusenga Imana kuki bashobora kurwana ibyo byivyo Imana irabirakariye kandi Imana irababaye ijisho ry'Imana rero abantu bo muri iki gihe rikabona barayigomeye kandi koko abantu bagiye kure y'Imana niyo mpamvu Imana impagurukije nk'umuhanuzi kugira ngo mbabwire nyabune nyabune nimuhindukirire Imana muve mu bidatunganye nimukaraguze nimukabandwe nimukice nimugasambane iyo mirimo ihakana kwera kw'Imana ihakana gukomera kw'Imana iyo mirimo biragatsindwa kubona umuntu ari umukristo akaza mu rusengero afite igifunyika cy'uburozi abo twagiye tubabona nibindi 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 by'ubuhakana mana twemera Imana ko ariyo ishobora byose muhindukirira Imana imbabazi z'Imana zirabageraho none se ubwo kujya mu materano n'amadini buri cyanya bugutyo bameze gutyo abenshi cyangwa se nkuko maze kugenda bigaragara none se imaze iki abantu ntago bashobora kareka kujya gusenga none ijisho ry'Imana rigakomeza none rikakomeza rikareba nabi kuko n'ubundi rikomeje kureba nabi kandi abantu baterana nige niko mbibona bo guhagarara mu buryo bwo kutajya gusenga guhagarara mu buryo bwo kutajya gusenga ntabwo ariko mbibona bakomeze bajye gusenga ko gusenga ni byiza guterana ni byiza bajye mu materaniro baterana kugira ngo bumve ijambo ry'Imana guterana kwera uracyabaho se guterana kwera guterana kwera kubaho abera se basanga mu rusengero kandi bavuga ko baza badahinduka abera barahari abantu bubaha Imana barahari ariko n'abatayubaha barahari kandi bari mu ngero nyinshi hari abantu batubaha Imana bari mu nsengero hari abantu bubaha Imana batari mu nsengero bigenda bikora ikinyuranyo hari nabubaha Imana bari mu rusengero hari n'abatubaha Imana batari mu rusengero ariko reka nkubaze uri bishop nubwo uri muri angle y'ubuhanuzi cyangwa uri umurongo w'ubuhanuzi ariko mu byukuri burambwira ko biraba bimaze iki ijisho ry'Imana kuba iki gihe rirarakaye rirarakaye baratanye ubundi batanye batanishijwe nande bya babivahe tubabona kenshi mwese mufata bibiliya mujya kubwiriza ababwirije musezerano rya kera abwirije musezerano rishya abafashe uburyo umwe kubundi noneho n'ubuhanuzi hakabaho ngo umwuka weraraje umunagahanura ibi bintu uko bihora bikorwaho bisa n'ibyiyongereye bashaka ko abana be na benshi ijisho ry'Imana rirahora rireba nabi kubera iki kandi namwe bashumba noneho muhari niki kibazo gihari niki kibura no kuvuga ngo buriya twebwe abakristo mu buzima bwacu bwa buri munsi duhora ku rugamba urugamba duhoraho turwana n'umwanzi satani mu buzima bwe bwa buri munsi
arashaka abantu azisasira. Mwibuke neza Imana ubwo yamanuraga Satani mwese yavuze ngo wasiwe ubonyishano kumubi akumanukiye. Nako tukira ukubera iki se Imana yamuvuze amanuye ku isi nimugumane ngo mfungire mu ijuru. Gukora ku Imana ni kurekure, ni umugambi w'Imana muremure yubireba. Ubundi Imana igira umugambi kandi mugari. Imana yashimye kugira ngo imanure ku isi, amaze no kugera ku isi ishima kuhamukurira mu manura imujyane kuzimu. Agezeyo mwabonye cyakoretse ubwo umwana w'Imana Yesu Kristo yazaga mu isi. Ahubwo yagezeho nimwikire yo basingwe mudukureho. Bo iherezo ryo rizagera. Ubundi iherezo ryo rizagera. Nayo mpamvu urugamba uyu munsi arimo ararwana Satani ubundi sigeze ku iherezo isiri ku musozo. Kandi Satani warabizi azi neza yuko igiheke kirimo kiramusiga. Nayo mpamvu arimo arayobya abantu benshi, akabayobya mu buryo butandukanye, agakishushanya mu buryo butandukanye, akihinduriza mu buryo butandukanye, aragira ngo abone abantu bazafatanya. Bishop Karame, Bishop bazafatanya ku ibihano. Yeah. No, Bishop, ijisho ry'Imana kubiki gihe ndumva rigikomeje kugira ibibazo. Irijisho rizigera rigira gahenge ryari? Irijisho ry'Imana abantu nibumva ubu butumwa bagahindukirira Imana bakava mu bidatunganye, irijisho ry'Imana rirahindukira noneho ribagirira imbabazi. Bahindukire bave mu bidatunganye, biringire Imana, bayizere kandi bayiringire nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, rirabakiza. Imana yicaye ku ntebe y'imbabazi yiteguye kubabarira umuntu wese mu rwego rwe, mu bicarimo uburyo yaba yaranyuze agatambika agatandukana n'Imana, imbabazi z'Imana ziracyariho. Ijisho ry'Imana kuba iki gihe rifite ikibazo gikomeye cyo kubona ab'iki gihe baratanye baragiye kure. Bishop Gasana Deo ati kugira ngo ryoroherwe nuko bagaruka bakava mu bidatunganye, ariko hagataho ngaho ijisho ry'Imana iyo rireba hagati y'abashumbye b'abayoboke bajya guterana kwera naba bandi bajya gukurikira babayoboke, abo rireba nabi cyane nabahe hagati y'abashumbye amatorero ndetse n'abayoboke? Murakoze cyane. Rireba cyane. Abo rireba nabi cyane. Ntabwo ijisho ry'Imana rirobanura ngo rirobanure abashumba cyangwa rirobanure abakristo. Ubundi ikintu bose bahuriyeho n'undi muntu wese ku rwego rwe, yaba umushumba yaba umukristo, bahuriye ko ari abakristo. Ubundi kuba umukristo biruta ubushumba, kuba umukristo bisumba ibintu byose. Iyo umuntu ari umukristo abyanga byakunda izindi za titre n'ibindi bikubitwa hasi, Kristo agakuzwa. Nubwo buryo rero umushumba ashobora kurebwa nabi n'ijisho ry'Imana. Umukristo nuko mu rwego rwa buri umwe wese kugomera Imana hatabayeho gutandukanya amatitre n'ibindi ni icyaha. Kandi umuntu wese ku rwego rwe, yaba umushumba yaba umukristo, agomba kuva mu bidatunganye. Reka ngusaba usengerera ab'iki gihe. Murakoze cyane. By'umwihariko tugiye gusenga Imana, ariko umuntu wese utwumva ahari hose turamwinkingira Imana muri Kristo Yesu, kugira ngo ijisho ry'Imana rirarakaye. Tugiye gusenga kugira ngo uburakari bw'Imana mu buryo bwo kugomera Imana kwa muntu, umuntu wese ugiye kumva uri bwumve, turamwinkingira Imana kugira ngo ahinduke ave mu bidatunganye, ahindukirire Imana, imbabazi z'Imana ziracyariho. Data wa twese uri mu ijuru, wowe ushobora byose, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu dusengiye abantu bose mwami bagiye kure yawe, bararaguza, baraterekera, barabandwa, bararoga, barasambana, bariba, barica, bakorizangwa n'amaso yawe mwami, turasenze kugira ngo umuntu wese imbabazi zawe zimugereho, kandi umwuka wawe wera agere kuri umwe wese. Tubisabye Imana dushima, twizeye, twiringiye izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Bishop Deo Gasana, wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu, turagushimiye. Murakoze cyane. Natwe turabashimiye kuba mwatugiriye icyizere.
mukadutumira kugira ngo tubashe gusangiza abantu b'Imana ijisho ry'Imana muri iki gishye. Murakoze by'umwihariko namwe Imana ibaho umugisha. Kandi nabadukurikiye mwese aho muri hose turabinyingira Imana muri Kristo Yesu kugira ngo muze tuzaraganwe ubwami bw'Imana. Kuko icyo twahishuriwe ijuru rirahari. Ni kuzimu harahari, mutandukane no kuzajya kuzimu, tuzajyane mu bwami bw'Imana. Shimire, turamushimiye Bishop Deo Gasana, nanjye mbashimire mwese mwabanye natwe ndetse mwakuriye ikiganiro kijyanye no kwijisho ry'Imana rihagaze muri iki gihe. Ryari vuga butumwa ariko turagenda tunanyuramo tubaza kugira ngo turebe se biravahe kubera iki. Tubashimire ko mwakomeje kubana natwe. Turabakunda cyane kandi dukunda ko rwose mutwereka ko tuba twabanye. Muryoherwe n'ibiganiro tugenda tubagezaho bitandukanye. Mugire ibihe byiza cyane. Bye bye. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sisi.